bavuko ahangaha habaga inzu y'umwami witwa Rwabugiri. Ukigera hauze urugo rw'umwami Kigeri wa kane Rwabugiri, wasanga ibiti by'imivumu ari byo biti bigabiro. Bivuga ko ari ibiti byabaga byaratewe n'umwami mu rugo rwo kugaragaza ko aho hantu yahatuye. Nkuko tubisobanurirwa na Muzehe Harinda Intwari utuye hafi yaho. Ibigabiro gituma bivuga ko ari ibigabiro nyine kuko biriya byari by'urugo rw'umwami. Muzehe Harinda Intwari kandi avuga ko ubusanzwe ibigabiro byari bine, gusa uyu munsi uhageze uhasanga ibiti bitatu kubera ngo ikindi cyaje kwigusha, ubu hakaba hasigaye igitsinsi cyacyo. Cyaravunitse, twagiye kumva nijoro nari umuzamu hano, twumva nijoro kiravunitse kiratavye. Kuko cyabaga ari inganzamarumbu kinini cyane. Ashingiye ku iyangirika rya hato na hato ry'ibi bigabiro, kuri wasanga hari igikwiye gukorwa kugira ngo aya mateka abungabungwe. Wera tuvuge nk'uko numva abantu bavuga, sinzahakuru nabyumvise ndetse kuri radio, kari ahantu umwami yari ari, hari ibimenyetso, bakashyira inzu, inzu y'urwibutso rw'aho umwami yari ari. Ntandi wenda ariko byagenda. Ntabwo byaba ari sawa ukajya usanga habuze neza. Uretse ibyapa bigaragaza ko hangari ku bigabiro by'umwami Rwabugiri, nta kindi kintu gishobora kuba cyakwemeza ko ari ahantu koko nyaburanga cyangwa se ahantu hashobora gukurura abakerarugendo. Kuko uyirebye usanga ibi biti biri cyangwa se ibi bigabiro biri harahinze, bamwe bateyemo ibishyimbo ndetse n'urutoki ruri hepfo yaho. Ibi ngibi bikaba byatera umuntu kwibaza icyo ubuyobozi buri gukora cyangwa se abashinzwe ubukerarugendo kugira ngo ahantu harusheho kubungwabungwa nk'ahantu hashobora kuba hakwinjiriza igihugu amafaranga y'abakerarugendo baza kuhasura baje kureba ayo mateka. Ku murongo wa telefone twavuganye na Nyirahabimana Marie Noela ushinzwe ibirebana n'umuco mu karere ka Nyamasheke, maze atubwira ko ubu nta kintu bemerewe kubikoraho kubera ko ngo biri mu isambu ya Kiliziya Gatolika. Ikiganiro kiri mu isambu ya paruwase. Akarere karacyari muri negosiyasiyo kugira ngo batume igikanya ahantu ho twazazitira duteganya no gukorera no gutunganya iyo site, ariko nyine kugeza uyu mwanya haracyari mu maboko ya kahino ya paruwase ya Nyamasheke. Nyuma yo kumenya ibi, twashatse kumenya niba hari icyo Kiliziya Gatolika iteganya kuba yabikoraho, maze tuvugana n'umushumba wa diyosezi ya Cyangugu Musenyeri Bimenyimana Yohani Damascene. Mu kiganiro gito twagiranye nawe ku murongo wa telefone, yirinze kugira byinshi avuga, maze atubwira ko bazabyigaho bakareba uko babibungabunga. Umwami Kigeri wa kane Rwabugiri yayoboye u Rwanda kuva mu mwaka w'1853 kugeza mu 1895. Aha Nyamasheke ni hamwe mu ho yari afite urugo, hakaba afite umwihariko wo kuba ariho umugogo we womokeye, nyuma y'uko uyu mwami ngo yaje kurogerwa mu Bunyabungo ariho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo y'ubu, akaza gutanga ageze hagati mu Kivu ubwo yari ari kugarurwa mu Rwanda ngo barebe ko bamuvura. Justin Kayiranga, Royal TV mu karere ka Nyamasheke.